Muraho, amazina yanjye ni Rurangwa muri Sanigi, nkaba ndi deputy chairperson w'umuryango wa Rwanda I Want. Uyu munsi njye na bagenzi banjye twishimiye kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'urubyiruko ku isi. Ni umunsi udasanzwe kuri twe kuko twibutsa impamvu turiho nk'umuryango, kuko uyu muryango ujya gushingwa byari ukugira ngo tubashe kubaka ubushobozi hagati yacu no muri bagenzi bacu. Kuri kalendari ya Rwanda We Want, ni umunsi udasanzwe kuko udufasha gutekereza no gusubiza amaso inyuma ku rugendo twatangiye imyaka itandatu ishize n'ubu rukaba rugikomeje. Udufasha kwishimira ibyo twagezeho, ukanadutera ishyaka ryo gukora kurushaho kugira ngo tugere no ku bindi tutaragera. Akenshi nk'urubyiruko dukunze kwitinya kuko tukiri bato, tukumva turi abanyantege nkeya ku buryo tunatanze n'ibitekerezo hari ubwo bitakumvwa. Mu by'ukuri si byo, urubyiruko turashoboye kandi dufite n'inshingano zikomeye zo gutanga umusanzu mu iterambere ry'aho dutuye n'imiryango yacu muri rusange. Tugomba kugira ishyaka tukaba muri bamwe bazana ibisubizo ku bibazo biriho, yaba ari aho dutuye, yaba ari aho dukorera n'igihugu muri rusange. Buri mwaka insanganyamatsiko iba yibanda ku kibazo cyugarije urubyiruko n'isi muri rusange. Uno munsi by'umwihariko turibanda ku byerekeranye n'uruhererekane rw'ibiribwa nk'ikibazo cyugarije isi, kandi twe nk'urubyiruko dufite inshingano zikomeye zo gutanga umusanzu mu guhangana nacyo. Nitwa Regis Mugiraneza, nkaba ndi umuyobozi w'ikigo cya Kari Group. Kari Group ni ikigo gitunganya umusaruro w'ibijumba bya oranje gitunganye ku ntungamubiri nyinshi cyane cyane vitamine A, aho dutunganyamo ibiribwa bitandukanye, dukuramo umugati uryoshye cyane, intungamubiri nyinshi twa fita bread, ndetse tukaba tugiye no gukuramo ibisuguti na byo bizaba bikungahaye ku ntungamubiri nyinshi cyane zitandukanye. Ubu buhinzi n'ubworozi rero ni kimwe mu bidufasha kugira ngo tubashe kubona ibyo biribwa, aho dufite uruhererekane nyongeragaciro guhera mu bushakashatsi ukajya mu bategura imbuto, ukajya mu bahinzi, ukajya mu gutegura umusaruro, tuvana mu murima tujyana ku masoko kugera mu nganda tubasha kongerera agaciro, bityo bikabasha gutuma twebwe ibyo tubona tubasha kubona ku isahani ibyo twita ibiryo. Aho hose rero harimo amahirwe. Icyo dusabwa n'urubyiruko ni ukugira ngo ayo mahirwe tubashe kuyabyaza umusaruro dushyiramo ubumenyi, cyane cyane muzi ko urubyiruko uyu munsi ni twebwe dufite imbaraga nyinshi, dufite ubumenyi buhagije kurusha ababyeyi bacu n'abatubanjirije. Turasabwa rero kugira ngo ubumenyi cyangwa se siyansi mu byo dukora ari mu kongera umusaruro ku buso butoya buhingwaho, ari ukongerera agaciro ibihingwa dufite hano mu gihugu, ari no gushaka no kuzanamo ikoranabuhanga kugira ngo tubashe kongera umusaruro ahantu hatoya, ariko tuzanemo n'iby'ikoranabuhanga kugira ngo ibyo dukora tubikore mu buryo bwihuse, bityo tubashe guhangana ku isoko mpuzamahanga, kwihaza mu biribwa, ariko tunabasha no gusagurira amasoko mpuzamahanga. Ibyo ntabwo twabigeraho tutazirikanye imihindagurikire y'ikirere. Ahubwo ari cyo biza kudufasha n'iki, niho tugomba gutekereza n'uburyo tugomba guhinga cyangwa se no guproducinga cyangwa se gukora ibiribwa, ariko tuzirikana no kurengera ibidukikije, kuko ubusanzwe ubundi igihingwa ntabwo gikenera imvura, gikenera amazi, kandi mu gihugu cyacu dufite amazi menshi. Turaza rero gukenera rwa rubyiruko ruzana impinduka mu kugira ngo tubashe guhinga tudahingira imvura cyangwa se kuko imvura yaguye, ahubwo duhinga sezo zose kugira ngo tubashe kubona wa musaruro uzatuma twihaza mu biribwa ndetse tugasagurira n'amasoko. Nasoza rero nifuriza urubyiruko rwose aho ruri hose kugira umunsi mwiza mpuzamahanga w'urubyiruko, nanabasaba kubyaza umusaruro amahirwe yashyizweho n'igihugu cyacu kugira ngo tubashe gukora ibi byose twisanzuye. Leta y'u Rwanda yagerageje gushyiraho uburyo bwose bufasha urubyiruko cyangwa se umujene ushaka kwihangira umurimo, cyane cyane muri iki gice kijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi. Nk'uko rero Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yabivuze, yaratubwiye ati ahasigaye ni ahandi. Namwe rero
muze dufatanye hasigaye na hafi tubashe guhaza igihugu cyacu ndetse n'isi yose turangwe n'iminsi izira inzara murakoze cyane ntibivuze ko ari cyo kibazo cyonyine kiriho aho twe nk'urubyiruko imbaraga zacu zikenewe kugira ngo dutange umusanzu mu kubikemura hari n'ibindi bibazo nko kugabanya ubukene ibyerekeranye na santé ubuzima no kubungabunga ibidukikije yewe hari n'ibyo ntavuze wowe nk'urubyiruko wabonye aho utuye ukaba wumva ushaka kubikemura kubera amajwi bagenzi bacu badashobora kwivugira gukora n'ubungubu ntabwo ari mu myaka itanu cyangwa icumi iri imbere kuko n'ubu dufite imbaraga mu izina ry'umuryango Rwanda You Want ndabifuriza umunsi mwiza mpuzamahanga urubyiruko.